Reka tubasuhuze kandi mwese mukurikiye La Voix du Grand Kivu ini televiziyo ikorera kuri internet nge ubasuhuza nitwa Niyibizi Rugaju Richard. Turi I Kinshasa ku itariki zine z'ukwezi kwa munani mu mwaka wa 2020 aho tugiye kuganira n'umugabo mwamenye cyane mu gisirikare cya Congo kuva mu mwaka wa 1996 ariko mbere yaho naho afite amateka mu nkotanyi nabyo turaza kubigeraho mu kiganiro reka dusabe umutumire wacu uyu munsi atwibwire nitwa Colonel Bisogo Bena n'umusirikare w'umusirikare cya Congo murakoze cyane mon colonel kandi turabakiriye muri studio za radio za televiziyo yacu La Voix du Grand Kivu itariki ya kane z'ukwezi kwa munani ni itariki tutazibagirwaho intwari zacu gakunzi Sendoda ndetse na Rumenge muri aya matariki kandi cyangwa se muri iki cumweru turacyari mu kiriyo cya General Major Mustafa Mukiza Gabi abo bose tuvuye kuvuga ndetse namwe mu kiriho uyu munsi muri intwari z'igisirikare cya Congo zikomoka mu bwoko bw'abanyamurenge reka tubabaze dutangira mu colonel niki cyabateye guhaguruka mukaja mu gisirikare mukiri abasore impamvu ni nishi ariko cyane impamvu nyamukuru ndakeka icyo gihe ndamwe mwari mukiri abana ntimubirizi ntimuza amateka ariko twigeze kugera ahantu hagoye cyane ubutegetsi bwari icyo gihe bwaradutotezaga cyane bidutera kujya mu gisirikare cy'u Rwanda cyangwa se mu Nkotanyi nta munyamukuru niyo ngiyo itotezwa njye nagurutse mva ahitwa Inganji hari muri 1991 icyo gihe nari mvuye mu gifungo nari nafunzwe ni mpamvu zari ziturutse kuri twe twese n'abandi hari bagiye baga izindi mpamvu ariko cyane cyane ni impamvu zari ziturutse ku butegetsi abo mwajyanye mu gisirikare cy'u Rwanda hari abo waba ukicibuka ni benshi twajyanye ariko njye igihe ngiye najyanye na General nyine General Major Mustafa tujyana n'uwitwa Geriadi tujyana n'uwitwa Runezerwa tujyana n'uwitwa Ndayisaba tujyana n'uwitwa n'uwitwa Mudabari n'uwitwa Rugoyera tujyana n'uwitwa Barumumba baravuye Imwoba abandi ngo nibakabimba bari benshi ariko muri konva yacu kuko niko twagiye abo nibo twajyanye binjiye umunsi umwe nabo ngabo kubwiye murakoze cyane mon colonel iyo tubaza tuba dufite ibibazo by'abantu benshi batari hano twaza mu izina ryabo mugenda mugezeyo mu Rwanda mwakiriwe n'abande ese hari abakiriho babakiriye kuri uyu munsi mugezeyo usa n'utubwira ubuzima bwa uko mwabayeho aho hantu amatreningi yaho kugeza n'igisirikare mwatangiye kuhakorera twaciye ibuvira icyo gihe ndibuka twambuka I Burundi tugera ahitwa I Mushiha turambuka no muri Tanzania niyo twaciye tugera ku Kagera twambuka hakurya mu Buganda ahantu hitwa ngo ni ku Ruyenzi tugiye twari turi kumwe n'abantu batuyoboraga babitaga ba gaidi batujyanaga tugera ahitwa kuri Juru magana kibara abatwakiriwe bari benshi twasanze abandi basirikare benshi dutangira amafunzo naho twatangiye na kivara muri abo babakiriye uyu munsi arabakiriho mu Rwanda ni mvuga mu Rwanda barahari hari benshi abitwa ba namba wanu harimo baraba muhire
tugende wa tisira yu wachu ariko yarasimbu yabandi ba bitwaho ndi ba gashubyi ni benshi kubera iki mwari mugiye gutabara mu Rwanda mwari mugiye gutabara mu Rwanda kubera iki kandi giye gucanya cyari gifite ibibazo tugiye twe ntambaraga twari dufite niba ngo duhindure ibyari bihari imbaraga twashakaye ko zaza twaza kuri imbaraga iyo twari tugiye urumva turi hano nta mbaraga twari dufite ariko nyine biragaragara tuvuyeyo imbaraga twarazizanye ni imbaraga twari tugiye guhaha mugezeyo rero mukoze imyitozo ya gisirikare ngaho sa n'utubwira nyuma y'iyo myitozo uko byagenze twakoze imyitozo turangije duhita turangiye twinjira mu gisirikare intambara nibwo zatangiye abo nari ngubwiye abantu twajanye twabaye mu bataliyani imwe ni Jenerali Mustafa ni Eric Geriadi n'uwo mwana wundi witabye Imana mvuye kuvuga mudabari abo nibo twajanye mu tuze mu batayi imwe naho abandi bagiye babasha mu zindi bataliyani ariko abo ngabo nibo twabanye mu batayi imwe intambara ziratangira batangiye intambara ubu ngubu turarwana hari intambara zikomeye cyane zitari nk'izi ngizi mbuza mu ruhanga intambara irabonye mu Rwanda nta ndi ndayibona murarwana mugeza kugeza mufasha u Rwanda cyangwa mwabisize bitarafatwa mu mugarukano dukeneye kumva uko byagenze intambara iratangira na mateka menshi ibintu twakoze mu myaka igera kuri ine cyangwa se itanu navuye kuri 1996 twarageze mu za 1991 ubwo ni amateka menshi twararwanye turwana ahantu henshi cyane nje ngufi nabanye na Kayitare nje niho nabaga nabanye na Kayitare nabaga iwiwe n'igihe yapfuye turi kumwe yapfuye mbi wiwe tugenda koraga ka IS iwiwe nakora ka IS umunsi apfa twari turi kumwe narindi wiwe twari turi ari ahantu hitwa muri Mukarange niho twari dutuye hakurya ku Murindi Kayitare ari mu bo nkunda kumva mu mateka y'u Rwanda mu basirikare bari bakomeye icyo gihe kuba mwarabanye nawe bigaragara ko icyo gihe no mu Rwanda bari ubutwari bw'umuzwi hano muri Congo no mu Rwanda niko byari bimeze niko ari abafashe nabo icyo gihe ndavuga mwebwe Colonel Reform Kayitare twarabanye ari umugabo mwiza cyane wakundaga ingabo gusumba abandi bantu muri Congo n'ubutwari uvuga yagira ku butware nje kugeza n'uno munsi iyo ni gute Kayitare numva bikoze ku mutima umugabo nakundaga kandi kubera imirimo myiza yiwe yakoraga ngira umugabo akundaga abantu cyane cyane agakunda n'ingabo nicyo namukundiraga kandi umugabo mwiza kabisa utagira amakemwa nta kintu kuri Kayitare yari umugabo mwiza rwose ntacyo nubona mu mbiho munengaho ni iki kintu ushobora kuba utazibagirwa mu gisirikare cy'u Rwanda icyo gihe mugikorerayo niki utazibagirwa mu buzima bwawe wowe warakozeyo ni byinshi ariko cyane cyane nibuka intambara zimwe na zimwe twagiye turwana njyewe nakoraga mu buryo bita muri intelligence cyangwa hano hano iwacu bahita muri renseignement nibyo nakoragamo kandi yari imirimo igoye imirimo ikomeye cyane ndibuka umunsi umwe bantuma ahantu hitwa Nyabihara ngo nje kurekinga Nyabihara naragiye tujyana na IO witwaga ngo ni Victor turagenda twinjira muri defense yaduye yari imirimo ikomeye cyane twinjira muri defense yaduye tumaze kugerayo ambwira ko nca hepfo nawe yagaca urundi ruhande ngo twumvirize ibyo baganira
ushaka ibimenyetso turebe n'ama ifeti zabo ibyo narabikoze ariko ubu twaje baje kudutambuwa tuhava baturasa cyane turasa ko yari yaciye iruhande rwe nari naciye urwanje kugira ngo duhure byabanje kutugora kandi hepfo umuhanda usanga bahafunze nanyuze bigoranye cyane icyo ni ikintu kimwe cyanteye nk'ubwo uwo munsi numvaga nihebye ko ushobora gupfa umunsi wa kabiri nibuka twatakinga Kigali tugeze ahantu zahitwa za miyope ahantu nahure n'ingorane zikomeye twamaze kugera ahantu batangira badusutsa ahantu mu kibaya mu rutoki turicara kampani yacu rero twari zari kampani nyinshi bakaza bambutsa kampani imwe izamuka umusozi izamuka igenda naho harya twari turi niho adu yarahari nawe iyo hategereje ngo hasigare abantu bakeya kugira ngo abateri byageze aho ngaho dusigara turi section imwe partuni nako twasigaye turi partuni asigara turi partuni adu yaraduteye muri urwo rutoki nije wari imbere ngakurikirwa n'uwitwa Ntawimugara ngakurikirwa n'umusore bita Onesinkina ngakurikirwa n'utubamwita Madowadowa na Ruhame naho nagiye kubona mbona aduya ahagurutse imbere yanje arandashe twahise twirukanka aho bacu bamwe abenshi aho baguye haguye umusore bita Ruhumuriza barumuriza benshi baguye aho ngaho muri iyo partuni twavuyemo turi abantu batandatu ariko abandi bose basigaye aho ngaho mbona uwo munsi ntavuye icya kabiri cya gatatu nako cyanteye ubwoba tugeze ahantu hitwa hakurya y'indera tumaze kwinjira muri Kigali intambara zo twarwanye zari nyinshi cyane twinjiye muri Kigali tugera hakurya y'indera twari dufite opiyo twitwa ngo n'ibigabiro majoro yarambwiye ati aye sigaye ugere hari y'indera urekingi uraza kutubwira uburyo eno imeze kuko turi buyatakinge nijoro umunsi naragiye bambaye n'akana kari kacitse ku icumu kari gafite yari umwana uri hagati y'imyaka 16-17 gutyo twaragiye n'uwo mwana ndagenda twikanta mu gashanga dufata hakurya indera tumaze kugera indera arambwiye ati aho nasize ngize amayinga abiri mvuye imbere ariko nasize aduyi ari hariya anereka ahantu hari ngo ni banke muri banke populaire banke y'abaturage sinzi ukuntu babyitaho icyo gihe nazo ari banke populaire ati hariya niho hari defense yabo niho hari atukuye indake zihera kuri iriya nzu ureba muri biriya biti byazavuka nasize umwana aho ngaho sasa wewe hagarara aha ngaha njyewe ngende ngereyo ndagenda urahagera uri ku ndake usanga nta ndake bazivuyemo naho bazivuyemo baje inyuma ho gatoya mbere ko banditse mbwira bamara ati ndaduye iri hariya kuko ninjiye mu ndake nzigeramo neza umwana yarambwiye ati iyi nzu duhagazeho ni umugore w'umupfakazi agira abakobwa babiri umupfakazi ariko afite n'umuhungu we w'umusirikare ariko aba ikibungo ndizera ko nta wundi muntu none twari kwinjira muri iyi nzu uwo ni wa mwana wampaga inama tukabaza uwo mudamu akatubwira aho aduye aherereye bari bakinze urugi hari igipangu kirekire musiga hanze ndacurira nurira igipangu ndahanuka mpanutse mu gipangu sanga harimo impunzi nyinshi zaryamye muri peruze ziri aho ngaho ziruzuye naho inyuma y'inzu hari partuni yaduye hageze nshaka gukingura urugi cya gipangu aduye aranumva atuma umugabo umwe ati genda urebe uwo muntu uri gukingura urugi
yaraje mubonye n'abatawuke ni sawa uyu ne ndi bubaza waduyaje ndaba ndi muzenti bayo mubwiye ndiyo yarambwa toya ngwi nvuga na bene wanyu tese bene wacu bande ko ari umwe ne wanyu imana zose icyo gihe nari nambaye imyambaro ya uhere ku kwitu kugera ku ngofero nari nambaye byabo byo nari mfite none warampunga agenda asanga baba sirikari yo bari naramukurikiye ariko nje ntazi ibyo ari byo ndamukurikira ngo tugere tugeze inyuma y'inzu gusebwe nisanga mu hagati ya partout barafite amezi atatu bazo banywa n'inzoga basanga hagati ya partout inyuma yanjye hari impunzi nyinshi zari ziryamye hariya cyari igipango kinini ndavuga nti aha byarangiye ntabirandangiranye sinzi uburyo nibuvanga barandebye mpita mbabaza ndi ariko mwebwe inimero hakurya ahangaha nta garde mwashyize ku muryango mwinjiye mu nzoga muri mu murango inimero hakurya ahangaha ubwo enemi abaserutaga mukora iki ngo wihindura umwe muri bo mbese ni hindu y'umwe muri bo ko ntabwo ndi bushuri kabiri sosiyali y'igihari baraceceka ndabaza se ururimi mvuga ntimurwumva shefu wanyu ninde umwita avuga ati murita ntubyumva se haguruka haguruka vayo yarahagurutse ujya shefu preto n'imbunda yiwe ntoshye ntiwenda gufunga gufunga kugeza intambara irangiye nahise musohokana turasohoka dukina urupango ngo mugeze hanze mbwira wa mwana ngo ndamuhambire nari mfite umukorodirete ndayifunga ndamuhinze wa mwana amuhambire ngo amare kumuhambira ariko ubwo nari nzi ko bankurikiye nabo bamye baceceka nta bankurikiye muri bo amaze kumuhambira umwana ndetse yashatse kumuhambira cyane kuko yari afite umujinya wabo kandi yari azi imipango iyo ariyo ku bita wa mwana ati dore uburyo intera muzabaye tuzi dukora umusiga wacu kuhambira tuba kuduhora gatoya aba kuduhora aramuhambira buhoro ngumane ntihagura tugende ndamuhagurutsa noneho tumanuka twinjije urutoki tuzamanuka tujya hirya hepfo mugashaka twambuka hakurya aho twari turi arambata se ni iki kuri ubu twajyana hehe ko nzi ko gereza iri haruguru ahangaha unjyanye he ndabona ntaho ngiye gufunga n'iyo hasi turaza twika mu rutoki tugeze mu rutoki arambata urajyana he ndamubona ndi inkotanyi yahise andeba uri inkotanyi tugane ngo masaha saba z'ijoro uri inkotanyi ni inkotanyi yahise ambwira ati ni ukuri nemeye ko inkotanyi muzofata igihugu ukuntu nguye muri perito yanjye ni ukuri nemeye ko inkotanyi mbwiye ko muzafata igihugu ubona yahise mujyana mugeze hakurya mu bigabiro hagiye kuba saa cyenda yari yatubwiye uburyo imbunda zabo zose uburyo badiporoyinze byose yari yabitubwiye saa cyenda twahise twambuka hari hafi ntabwo hari kure twahise twambuka hari indera turarwana turabatera turabatera naho igihe twagiye hari umwijima imvura irimo igwa hakaba indaka imwe iri inyuma twayitambutse sinayibonye indaka yari inyuma twayitambutse sinayibonye hahise hahubukamo umusirikare anca imbere wa musirikare aba ararashwe ngo arasuke arasuke kuguru kuko aracika ahita avuga ngo ati murandashe ndamubaza nturinde ati ni safari natwe tukaba dufite umusirikare witwa safari muri icyo gikundi nari ndimo umusirikare witwa safari ariko kari kakiri akana gatoya k'imasisi yaje no gupfa ejo bundi muri izi ntambara za mbere yari akiri umwana muto cyane kandi kakadoga safari we wawuce he wazo wirwa ujya hehe ahita mwate we ntugomba ko iyo basanzwe uri kwa muri ayiki mpita njya kumufata umugore nzi ko ari safari reka ushyire namufashe wumva dusanga ntiyaduye ndamukurura musubiza inyuma burya ngo mukurure nkaba ndi kumwe n'undi musirikare bindi bamutanga ni David Ntaganira ahita avuga ati mu Rwanda banitaga Natonda ibya bisogo ni hano muri Kongo ariko banitaga Natonda
ati ndatora na kamata aduhira mikono nuko yavuze naba afite amagrenade yahise akuramo grenade arayifungura nabo yitagundi kugira ushobutse fita mufata turwanya grenade ni grenade bita totas iyo yifashe ntabishobora kuripuka iyo nda kugira ibyago kaba yitwa stick ya kari kabaye arayifunga ndo hita mufata tugera iki umusore ngikomeye mese mufata mbwira tagane nabo njye afunga grenade ariko agarahuma naje gukizwa n'undi musore bita ni Ephraim aramurasa nuko arimo kujya grenade nayitera twese tuba ngaho turakomeza tugera za Kigali sinzi nimba ukeneye kubwire uburyo intambara yagenze icyo gihe uko byakomeye wabiduciramo muri make ku byagenze n'umwuka wabonaga uri hagati yanyu n'abasirikare b'u Rwanda uko babafata ese babafataga nk'abanyekongo cyangwa nk'abatutsi bene abo baje kubafasha babafataga gute ni ukuri badufataga kimwe nabo kuko bafasha abandi badufataga nk'abanyarwanda kandi badufataga neza cyane icyo gihe ndibuka twabayeho neza njewe mba muri kiriya gisirikare nakivuyemo ndafunzwe n'umunsi umwe kandi ijambo navugaga ryari mu rwego rwanjye wumvaga rwose icyo nakoraga nari mfite ubushobozi bwo kugikora nimba ukoza amanyanga namufungaga nari yayise nkamufunga ubuzira kumva ko ntari umunyarwanda cyangwa we byari bimeze neza ubwo twahise tuva aho ngaho turamanuka twageze ahantu yitwa turi hejuru ya kami twageze tugeze ahantu hejuru ya kami aho naho kandi nahahuriye n'ikibazo hejuru ya kami hari umusore warasaga imbunda ya morite 60 none akayirasa nabi njye nari narayize muri morite 60 kandi mushobora kuziga muri banga ariko akaba umuntu yizingatiye cyane nari nizi niyo mbunda nari nzikuraza cyane imbunda zanjye nakundaga yari morite 60 na mashini gani zamurutse kuri moto 420 izo nari nzizi rwose kandi nizo nkunda twarahageze kuko nakoraga muri intelligence njye nabakundaga kuba iruhande rwa bafande twari kumwe n'uwitwa kamarade we wari komanda kompanyi wacu kamarade twageze umuntu ujya musore kararasa yambunde nabi aduhe yarazamutse agira ahantu hari akabuga ku mupira hari n'ingo ndi kwakamukura kuri yambunde tandasi nama mparasira batatu aho ngo basubire inyuma mparasira abandi babiri sasa icyo gihe bari baduhaye witwa dani bamwitaho ni ikimasa cy'amaboko hari ibintu yari yakoze amakosa baramumutinga bamubwira karituri komanda azi iwacu none ndayirasa turamwana urashe yambunde kuriya nindi nicyaga imbwa warakirasa bati oya ndatonda wirashe araza bati uhereye none niwe uzaza uyirasa kandi we shefu leto kamarade akaba kumana kompanyi ariko kuko yigize yari shefu wiwe kuva imbere kamarade akamutinya noneho bukeye noneho narayirasaga nayirasa cyane mu matwi ngaturika amaraso mu matwi kubera uko iremereye n'umuripfuko imiripfuko yayo kamarade yarankundaga cyane ati tugasekura kirambuye ndabireka bukeye wa musore asore arayirasa ngo irasa nabi ati ndatonda asubigeze bite bati ntabwo ari wirashe yirasaga yitwa karibobo bati ni karibobo uri kuyirasa ntabwo ari ndatonda uri muyirasa yabujijwe ari kuyirasa ati yanze kuyirasa yahise aza dani yateye ubwoba cyane yahise aza ubwo ngubwo ngo ahagere naje mpita mbona ukuntu aje mpungira kuri kamarade negera kamarade
agafunga pisto agakundasa ahita mfata pisto agakundasa wadekundasa kamarada nabwo ati da nubura si umusore kureba ukuri kw'imana ndakurasa nimba umurashe ndakurasa kamarada ahita afungura pisto nawe amufataho pisto nabwo ati nimba urashe umusore nanjye ndakurasa ndanatona ndamurasa kamarada ahita amurasa nanjye ndakurasa isa ahamura pisto isuko twarayitora yagiye ariko arira yagira umujinya mwinshi cyane uriya mugabo ndani ariko twaje gukundana cyane twaje gukundana nyuma arankunda birenze twavuye aho ngaho turamanuka na Kigali aho niho twahuriye n'intambara ikomeye nka kugenda kubwiye intambara nabonye kuba mu intambara y'u Rwanda ntayo ndabona izi ntambara nagenda urwana muri Congo intambara ya Ijimba muri Kasai ariko twarwanye n'abazimbabwe ariko iyo y'u Rwanda zari intambara zikomeye zari intambara mbi cyane twahise tugenda ahantu hitwa ku Kicukiro kuri Eto twe niho twaduherereye tugenda ku Kicukiro turagenda ngo dushike dusanga bataliyani yacu imwe bayimaze yarashwe yashize witwa Kigofero twahise tumusimbura aho ngaho turarwanya umunsi wa gatatu wa kane wa gatanu bayobozi umunsi wa gatatu iyo bataliyani yacu nayishize sige turabatwake cyane aho niho nahuriye na Gakunzi niho twarwanye na Gakunzi yarasaga gatimba nanjye ngarasa amashini gani twembi n'Abakunzi twafunze umuhanda hariya kuri Eto dufunga umuhanda icyumweru kirashira twafunga umuhanda nta muntu ukorosinga muri uwo muhanda nta muntu wakorosinga muri uwo muhanda twararasaga n'inyoni yewe icyo gihe n'inyoni zaho zari zarahamutse twarasaga akantu kose katambukaga hariya ni nako nabo bari bafunze umuhanda wacu wari haruguru nta muntu wacu wari warasa ku munsi dani yaraharasiwe dani yaraharasiwe arasiwe kandi mubwiye n'amatari afana n'ibibeshuka ukambukanya uyu muhanda barakurasa ati yandambukanya yiruka barabwa baramurashe yarakomerekeye ntabwo abasigaye bacu benshi cyane ushuge twarwanya intambara ikomeye na leta igakunze gufunga umuhanda uwo munsi igihe nawe tuhamara mu icyumweru twaryaga nijoro bakububa bakatuzanira akantu ko kurya ariko uri kurarya umwe ariko arasa wararasaga umututo w'amashini rwanda wari ugashonga byari bikomeye ari intambara ikomeye nararashe umututo urashonga Kicukiro kuri Eto twarwanya intambara ikomeye ubwo batariyani yacu bahise bayisubiza inyuma witwa ngo ni Rutongo turagenda tujya Rutongo batuki basa batugenga turaga kubanuka no kubanuka babwiye ngo twinjiye mu kibuga cy'indege cya Kanombe igihe cya Kanombe kamarade yahise antumayo soge ndurekinge ushaka ahantu twinjirira mbamba n'ikimakasi kuko hari za sengenge iyi ni makasi ukate za sengenge ahantu turi bwinjirire twarage tujyana n'uwitwa Kavara yari suriyetena akamwoga yagira ubwoba twitwa Kavara tuhageze umwana umbwira Kavara sasa mbwira wegere ibarabara nanjye zimbi barabara ngere ukibuka muhite mumpa protection ngize ikibazo rimwe mwomfasha Kavara araga ati singera ku ibarabara sitishoboka tugende tugere ku ibarabara aranga asigara epfo nanjye ndabona tuzogenda nanjye ntinojira aje nyine nanjye ngira ubwoba nsunda dusubireyo arangwa turagenda gisingenda ndabyanga rwose twese dusubira inyuma dushike ntaga raporo bahita bamufunga iryo joro twageze ku ntego bahita bampa undi Chef Preto bamutanga Ngabonziza yaje kugwa n'ahandi Kinshasa mu mpanuka y'imodoka twaragenda Ngabonziza ngo dushike akora bijyanye namubwiye
kuba IS company baramutinyaga na chef prefecture baramutinyaga ari yari umuntu ukomeye cyane mu Rwanda bubahaga intelligence baramubahaga cyane nuko abazeraza no ku muhanda apanga abasirikare afite abasirikare batandatu nambukanye umuhanda ngeze hakurya y'umuhanda pasanga haduye yaryamye ari baragona bari batatu naho ari ku burinzi agiye ku bandi babo gushaka itabi naraje gushika ndabarasa umbarasa wa undi yaje yitwaka abaza ati korode ni indurashe korode ni indurashe ndewe ndagurira ndamurasa mpita mbatora imbunde zabo zine mishibira kwete turakubanduka dusubiyeyo cyike tuvudukuru byenze ati sako nahejo none ubwo ngubwo nibwo kamarade yagango ntihinjira mu kibuga cy'indege wenyine arabyanga pe ge nakeka operation commander ari samukaka aravuga ati wowe uragenda nara bahise bumfunga baduheza ubundi bitwa ngo ni buregeya buregeya binjiye mu kibuga cy'indege duca hepfo twaturutse hepfo ari kubona buregeya n'uwitwa n'undi witwa ngo ni jojo bwarije banguma yotena ndagenda ndahagira nsanga nazantumbiza cyari ahantu ndahagira ndimasengege segenge ndasitema birarangira mpita mpamagaraga mu nziza barazamuka atuma undi sergeant twari turi kumwe muri abo basirikare aragenda bazana force turinjira twari twinjira mu kibuga cy'indege tuhasanga ibifaro twasanze ibifaro ejo kibuga cy'indege turarwana ubwo kibuga cy'indege tubifashe twe tumaze gufata kibuga cy'indege twahise dukomeza tuja mu Bugesera aho twakurikiye ibingira ejo tujya mu Bugesera turagenda no mu Bugesera ndagenda sindi ko mvuga ibyagiye babinshi ndagenda cyangwa ke tugenda mu Bugesera tugenda mu Bugesera tugera no kuri Rwabusoro iwe zamukanye Rwabusoro twe tuzamukana Ndongo muri Ndongo nakeka irazamuka twe twazamuka Ntongo turagenda no kuri Ntongo turazamuka naho twi Musambira tugeze Musambira barantumye tena tugera turabasigaye batatu njewe Kayiranga n'undi musore bamwitaga ni Mugogwe yari umwana w'imihasisi yari umugogwe nyine ko tukamwitaga ni Mugogwe ariko yagiraga izina ryiwe bamwitaga ngo ni mwana ndabyibagiwe ako dukunda mu gogo turagenda bazuba ati mugende muri rarango ngiri ari hakuri ari hakuri murebe ko aduye ari muri rarango nimba ari rimwe tumwataka nimba atari rimwe turi kabe twahise tugenda ha Musambira twageze twasanga intera hamwe umunani aho naho nahuriye n'ikibazo ikomeye nahise twahise duhura n'intera hamwe umunani ariko twari twambaye imyambaro yabo imyambaro yabo ngo tubone ati mukomere ingabo z'u Rwanda tumukomere inama usanga amaze kwica abatutsi bamaze kwica abatutsi bagera kuri hari mayiti zirenga 200 aho ngaho ubwo twahise tubarasa ngo tubarase barirukanka biruka inzira zibiri aho twahise twarasira bane aho aba hasigara abandi bane babiri biruka barora batya bakomeza umuhanda abandi babiri birirwa barora mu gasantere kandi kari aho ngaho nje niruka kandi kuri bajya babiri umwe akaba afite imbunda undi afite icyo bita ntambungano w'imwanzi mpita nkurikira abajya babiri barya bacu babiri nabo bakurikira barya babiri twageze imbere ndasa umwe uryo ufite imbunda ndayitora uryo ufite ntambungano w'imwanzi naramukurikiye ndamurasa ndamuhusha ndamurasa kamuhusha kugira tugeze mu gasantere yinjira mu nzu yinjira mu kazu k'akazu gatoya gafite ishambo rimwe waje nka mafite grenade teye grenade imwe muri ntwa kingwe agashamba n'abati buyenda bayaje mu gashamba ryo ntiye mu grenade naje teye indi muri sa n'abati bari byose kabaye naho yikinze yikinze inyuma y'umwanga twara narangi yikinze inyuma y'umwanga mbinjiye fashe imbunda imwe muri za mbunda ya mbunda yanje negetera ni kuyuma gatindi nishize mu mufuka wa teni fashije mbunde yabona batse nishize mu magazine ndinjira
ndinji maze kwinjira naraje ndatambwa no kugira muri salon njya kurumpa mvuze ariko nyine ntayari kuzarasa andiruka inyuma arafata ari ikizima y'umwana yarunede zombe ntacho za ntara abe nuko beka ati ndakomere ahita fata kandi yari umusore kwenye aramfata aransinda ansinze ndamubyukana twese turaguye aransinze ubwa kabiri ndamubyukana ansinze ubwa gatatu ndamubyukana ndabana ndapfuye arabati ndakwica ndakurusha imbaraga ndakwica ansinde ubwa kane nta gutsinda na rimwe ndanadapfuye ubwa kane aransinda akansinda yansinda ndamubyukana ariko tugasaba twagura akansinda inshuro ya gatanu ngo atsinde turwe tugura naho na kwezi ya magazine zita hanze isasu yarimo ndari na soko nende wanya yarushije imbaraga ngura ni magazine ari kumwe nda nijugunya hanze dusiye turwana nimo nda usitarimo ikintu injuru ya gatanu imana uburyo zikora ni bitangaza kujya ngo atsinde umugozi w'imbunde umwija mu ijosi naba bita potori imbunde ngo niho tore umugozi uramunika none arwana aja kwikuramo umugozi naba musunika mutangiriya bita hanze fatora ya mbure naje ya utora ya mbure nagiye ndya mahandu mugahuru ndategereza byatwaye amasaha atatu baza sotse ndigo na murashi aho naho uwo munsi umuntu yaranishye turagenda tugera igitarama dufata za gitarama za Kabgayi twahasanze haguye abantu benshi cyane hari bwa Kabgayi haguye abantu benshi cyane turwanira hariya birangije twe twarakubandutse dusubira za Kigali twarakubandutse dusubira za Kigali turagenda bigahita ahitwa Kamonyi niho banasiye ku kuboko naho twarageze icyo gihe komanda kompanyi wacu yari yabaye kamanani dani akaba umusore komanda chef pretoria warashwe bamwitaga Rutayisire nkaba partuni yiwe dani arayimpereza aramba ati wewe ayes ibintu bya ayes ubiretse fata iyi partuni nahise nifata umunsi nifata twagiye kurwara uriya nakubwiye ngo ni ingabo nziza yaturutse hakurya naje akaba kandi gato none tugenda mu ijoro igihe turimo tugenda nahise abasikari bakaba bari imbere bari basize hariya inyuma yabo bakaba bafite uwesiko tubiri akana bitaga Ruzibiza n'umwana bitaga Ibrahimu urwara uwesiko tubwanje bwombi ngabo nziza aduye ahita mutambuwa mbere igihe aduye arabati sasa uyu ni yaduyushe uwo ni yaduye urwanda nawe nkuko natwe twita yaduye sasa reka tugende dusange iriya perito yacu tuzarwanire turi hamwe niba dukurikira turwanire naho natwe niyo twagiye batuje manaki ngo ni uke mbona abantu bari inyuma yaje naho hepfo bukeye nahasize dokita n'amadokita wowe usigara aha ngaha n'abasirikare bane umusirikare uzokomereka abaza bamuzana hano hari mu mwijima cyane ubwo ndi abantu bari inyuma yanjye none mbonye bari inyuma yanjye nibwira ko ari dokita wagize ubwoba wagira ubwoba umusore yari ari dokita wagize ubwoba niwe waje dokita yari aje naho ntiyaduye iwaje araza bambwira ndahagaze nani abasirikare bari kubanza basiye nahise mbaza ni nani arambaza ngo wii ndamubwiye mu iswahili we ni nani ntibari bazi iswahili nabaguye we ni nani arambaza ati ndiwo muri bata y'umuvuga nahise mufata nawe mufashe partout ye yose iri inyuma yiwe niba umwijima si ndiko mbibona nahise mufata umufate yavuze induru ndamutsinda umutsinde esikoti wiwe nimba ari esikoti nimba ari umusirikare simbizi yahise aturasa yanasa ukuboko shebuja yamye umurasira aho ngaho anasa ukuboko arasa n'akajya ka esikoti kanje Ruzibiza nandasa irindi isasu rimwe mu itako nanjye nahise ngwa hariya
no neho kaga kaka iskoti yarakarashika kagahirita kataracikana ashaka kuza kugatera lasting araza ngo yo kwagira umfate ndi mwana we Ibrahim abaye umurasa noneho kama sasu ya matangi ngo noneho rya basikari bari baje bibagurira uburyo nuko turarwana ngaho none akomerekeye hari kwitariki zibiri z'ukwezi kwa karindwi Kigali fatwa kwitariki zine z'ukwezi kwa karindwi na Butare ubwo manake barandasha siba umunsi umwe wa kabiri Kigali nafatwa intambara isa n'irangiye iyo niyo ntambara mu Rwanda twarwanye ni henshi narwanye mu Rwanda n'ibyinshi twakoze ariko twarwanye amateka ari maremare cyane ku buryo ngira ngo ikiganiro cyo twarane iminsi itatu reka twihute tujye ku gice cya kabiri mu Rwanda harafashwe ngaho tubwire ukuntu mwaje uburyo mwinjiye muri Congo noneho gababuze twagiye tujya gushaka imbaraga nyuma murangije gufata u Rwanda ni gute mwatekereje kuza kwinjira muri Congo no kuza kurwana intambara muri Congo nyuma yaho na muribuka nimwe bari mu kibatoya iminsi bari bahaye abanyamurenge yo kubatsembatsemba icyo gihe twahise tukwambuka muri Congo je naje muri Congo ya gatatu naje muri Congo ya gatatu yariyobowe na Ruvusha naje ndi nka admin bamwitaga esikatire baba niko nsigaye n'ibyibage gusa ari nari ka esikatire muri makeya nibyo ukumva by'inahaga nagutse ndi nka esikatire nije wapangiraga abasirikare rasiyo twari twazanye ipanga ariko hagati aho ngaho tutarambuka njewe baze kuntu mu Burundi tukiri mu Rwanda 1996 bantumye mu Burundi inje ahantu mu Burundi bitanye shenzi nabaye inyeshenzi n'abasigaye barundi barabaye tugenda ijoro zo wambutsa abahoze bambuka abaje bagasanga twateguje tukabambutsa ikindi cya mbere cyaragiye icya kabiri njye nagiye mu cya gatatu ndakeka niba icya gatatu mbere cya kane cya Rugusha sinzi mbere cya gatatu n'icya kane ariko hagati aho ngaho utari icya gatatu n'icya kane twarambutse twambuka hakurya twashike twa tuzamukira imisozi nibuka neza sinari menye imisozi yo mu Rurambo aduye yari adutegeye ingabo zacu zarimo retiga kunzi zaramanutse ziramurasa turarenga turarenga mu Rurambo tumaze kugera mu Rurambo nje bantumye mu Minembwe abandi basigara mu Rurambo nje bantu mu Minembwe ahantu hitwa mu Rugezi nagiye mu Rugezi umunsi ngera mu Rugezi nageze mvuye igakangara niko manuka muri Nyamurunga niho nahuriye n'abanyarugezi bahunze bose igihugu cya senyutse Rugezi za hano itimbya ngoma igihugu cya senyutse mbangerageza kubasubizayo hari abemeye gusubira nayo benshi ariko abandi bakeya barahunga ariko abenshi twasubiranye mu Rugezi ngo tugere mu Rugezi twakoze defense kwa kama defense turatuye mu Rugezi ukeye ige ni mu Rugezi haje data wacu ambwira aza acitse ku icumu ry'abanyengaje araza arambwa ati abantu bashize abantu b'ingaje bashize ubwo yahageze ko masaha 12 nahise mbwira abasirikare nari mfite nabo nari kumwe nabo ati duhope tugende tugende twahise tugenda nabo abasirikare na tugerayo dusanga abantu bapfuye abanyamurenge bapfuye benshi cyane na data niho yaguye naho usanga abandi ba famiye n'abandi bose nyine abanyamurenge aho naharokoye abantu 274 usanga ababembe babazingiye kabisa aho nabo bari mu rupfu aho naharokoye abantu 274 turabazana tugeze mu Rugezi igasiro akaba abagabo babega bari igasiro ndababwiye imwango nimuvanga muze dusubire mu Rugezi baranga urabatsasa we
dusigira ibikoresho hano tuzirwanaho tucyafite imyaka yacu kuko ngo tusarumba kwisarura tubona kuza nabasigiye aho ngari ibikoresho ndagenda kasi bibisi ageze kicumweru kimwe igasiro barahatera nibwo hapfuye abitwa ba rugaju chef witwa rugaju turagenda dukurikira babembe bari babateye turabarasa tukubaruka nibwo hapfuye umusore bari bandaga ngo ni gatutsi gatutsi ntibaguye muri izo ntambara tupfuye aho ngaho bahise batujyana aise tujyana turamaruka niba rakatura amabatoni kalemi kalemi nyunzu kabaro turakomeza nageze ahantu bita tenke funguruma niho nahuye n'igiteyo cha basikere ba mubutu n'abasavimbi aho niho narwani nabo bari bampaye bakatangeze benshi kampani nayifite niho nahuriye n'igiteyo nari muri tre naho batubwiye ati aduye ari kuri 5 km na tenke funguruma nazo mu cyumba cyo 15 km tusanga niho aduye yageze araturasa bita duva muri tre yakomeye ku mwana wa Lefty Scott nibwo mukatangiye hafi abwira niko mbabwira kubita ngo basonge mbere azabwira ngo akwiye nshima songa mbere afite ibyo utabamba jahere shiku moya ati utabamba jahere shiku moya ngo twahise tujya turwana tenke funguruma tenke funguruma twayifashe tugakura na Jean Mustafa tumanuka Kolwezi ba Jean Mustafa bo basigara Kolwezi njewe nakomeje njya hitwa Nzilo niyo nafata ibitwa ya Colonel Chapuru yari artilleri twasanze ibintu byinshi cyane aho ngaho ngo bukene se mva aho tenke funguruma nani Nzilo ni kuri Freve habana baraje ngo ira baraje za Kolwezi nimba naho ngaho niho baraje iti twahise dukomeza tujya Lubumbashi turi indege Lubumbashi na Kikwiti twarwaniye ahandi hitwa Kenge nasanze hari kampani yitwa Kanawaka bayizonze kweli hari ingabo za savimbi zari zikomeye twahise tugiye bahize umusada turabakubita turabikora twahise dukomeza turakomeza turaza ngo tugere ku cyuzi bita ngo ni uruzi ngo rwibagiwe niho nasanze umunyamurenge hari abanyamurenge babiri ariko usanga bihishe buriya nani Ruhanga mukuru wa murumuna wa pauvre mutebutsi n'undi mugabo rero umusirikare nawo mbere umusinzira turaba rekipere turakomeza twambutse icyo cyuzi turakomeza tugeze ahitwa Mayindombe twasanze baciye ikiraro twarakase twinjira ishyamba tuza kwambukira Mayindombe ruguru dukora ikiraro imodoka ziratambuka twinjiye ishyamba iri agaho n'imisozi myiza nta ntuza kandi nta mihanda nta mwana yatuma imodoka zaragiye gusa ahantu hari umuhanda turambuka tuza guturuka inyuma twarakomeje turokora muri Kinshasa ndibuka tuko turwana iyo yari mu ijoro nari kwisangana kuri ndani kuri aha kuri Stade de Martyrs cyo gihe bahitaho ni Stade Kamanyola niko bahitaga ni nako hari handitse nuko barampamagara Bisogo uri hehe ndababwiye ati ngeze ahantu handitse Stade Kamanyola barampa ati aho ngaho wageze kanga ukuru ntuse kwa zibasinga wageze kanga ukuru witonde twinjire kanga ukuru hakeye uko byagenze twinjira kanga ukuru tumaze kwinjira kanga ukuru twarahabaye Gisangani ibiratewe na bamayi bari bavuye za rubuto bahise badufata kampani yanje iragenda tena kampani yanje ariko rimwe ndi kugenda simba
byinshi byo twari twase twaje kugorogana n'abanyarwanda hano ikinchasa eh banitwaramo nabi ariko byarashize bahise bantuma igisangani naragengeje igisangani eh duge igisangani aho ngama my kandi zarashatse kwa mfatira ariko imana ikinga kaboko banta muri kuri freve mais ifunga kila chose kandi bakita gutekambuka cyangwa kumaze kugibagirwa biranduze mais irafunga naje kubona ubwato aho ngaho umuntu wari waje gutema ibitoki ariko hakurya rive gauche kwari kwinjira mu kato kiwe ariko nyuma yaho mbere yaho nabanje kuja gutega ambushi harabana banje bari bambutse ikiraro bakarasaduye barasaduye ko afanda rakomeretsa duwi nguwo baramuraje nani kagenda gatega ngoshi nkabarasa muri baske twahunganye kuri frebe abenshi bara bene wacu ba banyamoko niwe babonye bwa bwato bahita bibura mu bwato baransika ngo bantutse sanga basize ndi kumwe n'umwana umwe w'abasinzira yaje no gupfa yitwa ngira bagaza umwana w'umunya byinshi uri mfandiri dusigaye twembi turaho ngaho twembi amagara ubwato bugaruke baranga ndabarasa ndasa bwa bwato mbarasi ndasa nk'umusirikare wacu yesa bahise babugarura baradufata ngo badufata turagenda baze tugenda turambuka nibwo hahise haza fose z'abanyarwanda zarimo bagutera n'abandi bahita barasa nje bansubiza inyuma igisangani hano ku kibuga cy'indege bo basinga baragenda na za rugutu n'ahandi naje kuri indege bukavu bantuma walungu bamaje kunduma za hombo bunyakiri naho twararwaniye cyane na pauvre Jean Mustafa intambara nyinshi cyane ariko zari intambara nyine zo zibaye atari nka zirya zo mu Rwanda nubwo intambara zo zica ariko zari zoroheje ariko muri gihe Rwanda tuvahombo jaye nani bunyaki nani walungu ikomanda waho turabaye bunyakiri nani hariya walungu niwe intambara zo yatangiye abaye se tangiye nibirebire je narakomeje za gasayi niho nari guhura n'intambara kandi ahantu bitwa ijimba igihe cyarisede cyarisede icyaza ndaraho iri ntambara ahitwa ejimba na ahitwa kenge ariko atari kenge iri yahantu kenge hano kenge ya kasaje twaje guhura n'intambara zikomeye zari zimwe abazimbabwe umunsi nari kumwe n'abanyarwanda nari kumwe na general rutaha tugera kuri colonel twari turi kumwe ariko barambwira ngo nabari jewe uje imbere nabari we uje imbere nahise ngenda n'amatari kwa safade kuko niko mbona bari abazimbabwe ni benshi bari baje gasayi ureba umuntu uri ku kilometero no mirongo ibiri ufite amazu agerayo mubona kuko hose niko muri pleni hararambitse twabarangaza ukuntu baje n'ibifaru n'amamodoka n'iki bintu byinshi barebe ndatinya ndamubwira ati afade bari abantu simbashobora genda wowe nunda nirwa turagufuye musaga nari mfite kampani zine kagira indake z'imbere indake z'inyuma mfite mfata kampani n'imwe nishyira muri izi ndake z'imbere mfata indi kampani zibiri tuba dubasinga twe tubategera imbere niba turasa turaza dukaba indake mfite mfata indi kampani imwe binyuze munsi w'umukenke izaje guturuka inyuma yawe niba atangira kuturasa hano iba turuka inyuma ibarasa nako byagenze baraturashe bakiturasa gutya za kampani zanjye ebyiri z'amakirukanka zose zirahunga hakomereka abana banje umunani mayisikoti nsigara mayisikoti abiri uwitwa manyota n'uwitwa n'undi mwana w'umushi bitaga ngo ni maombi abandi bahunze bose barahunga dusigate babiri ni naho pauvre simba usede yakomerekeye nawe uwo munsi bose bahunze haje igifaru ebagiza bwa bwari twari kumwe bamanyota barakirashe ngo bakirase barasa umurashi wacyo ngo kije gusubira inyuma kigwa mu kinogo twama tukikingaho ngo turi batatu twikinze kuri cya gifaru
haise hazi mifaa maimi otanye kila saa yara rashe yara tararasa nage kubona ngo ni komponari giye hejuru naho bamurashe bamukutwo ko kuracitse ndabukuruye ni nyuma cyangwa ifantu ntange kumuhambira tuba dusigaye bimije tube bimije n'amaho tukiri muri ibyo je n'amaho bitsiye za manyota kitugwo ko ibintu bira byakomeye ifaru ko biraza abazimbabwe baruze mu ifaru aho ngaho bari bari kudutwara kabisa irya kampani natumye inyuma yitira sa komanda wawe itiba imurasa ngi murase baje bose bari turiyo bama basubirayo bitama magari ya kampani indi yari inyuma imwe na yose yerza yita ya divasing ibonye bazu none ka twama tubarasa berekeye umunsi twara barashe kwere twafashe matekwa za kongomani 244 abazimba twafashe imbere 18 maiti 80 nazibindi z'abazimba twafata ifaru siniko ni bukane zifaru 8 nafata ifaru 8 bafatira imodoka zikamyo 16 bafatira imodoka bita ngo ni babwita ngo ni bwa nimba ni verera bwari nabwo ku bufaru bwa bwa Faransa bwa verera bafatira 6 bafatira amajipe nkangahe ntambara irakomeje abazimbabwe barahunze barazimara gufata amagara rutaha ko bifashe yaraje yasanga twayifashe iyo ngiyo mbona nayo tuyigize gutyo gusa muri makeya ni bikeneye kubwira ariko amateka ni menshi amateka ni maremare twihuse nanone turira wenda gusoza simbuka kuri izi ntambara izi zavuba reka nzite zavuba zirimo za SNDP za M23 izi za Nord na Sud Kivu zo mwazibayemo twazibayemo SNDP sinayibayemo kuko naje nari iruguru muri Gumino icyo gihe niho nari ndi naje ariko biturutse ku ntambara irabere Bukavu ya Mutebutsi na Mbuzamabe ubwo nje nari na Shabunda nari komanda brigade za Shabunda nari naje mu Kibali nge ndi Bukavu nshike nsanga hari iyo mipango nyine ariko nje ntayo nari nzi muri makeya mu kurwana nijo bwiye Mutebutsi ko baturashe bamutse kansayo baraza barasa iwanje barasa abasirikare umusirikare rwa Mutebutsi wari inyuma y'iwanje hano twabaga muri Somenyi baramurashe intambara naho niho yatangiye i Bukavu sino kubwira ngo nibyo byari byapanga usibye ko bari bafitanye ibintu nyine batumvikanaga ariko mu gutangira nuko ariko yatangiye mfite ampamagara mbuza amabenjewe kuko ntari muri izo ntambara ndabona ati mboje hano abasirikare ariko barasanye hano nta kuntu yamanuka ndabona ati kanga munoko nayo yo rwande uzuruba nini bino ndego uzuruka bitumba mboje nitwe turiko turuka bitumba mpamagara jeanne yabiora arambwa ati ugende uje muri munisiko iyo nje muri munisiko mu Rwanda ngerageje guhamagara abandi bantu ati uje muri munisiko baragutanga barakwica nese mbivamo intambara turarwana kugeza ubwo twambutse tuje mu Rwanda tuze mu Rwanda mbona ubuzima bw'u Rwanda burananiye cyane burangoye ubwo twambukaga twambutse turi benshi n'aba pobre gafita n'aba dada turagenda tujya dukora ikintu cyitwa muri Gumino ubwo twahuye n'aba makanika turatangira turarwana icyo gihe SNDP nayo yarwanaga muri Noro natwe turwana iriya haje kuba ibintu by'imishyikirano birimo nyakwigendera Kayimbi n'amakenga ariwe badukuhira mu ishyamba turaza tugera hari i Bukavu nje bahise banjana muri Noro ya mbetura yitangiye tena turwane za mbetura kugeza zirangiye ukarwana uri ku ruhande rwa leta cyangwa kumwe na mbetura rwa leta wari muri leta kugeza n'ubu ngubu amateka yanyu arazwi hari abayazi benshi mu banyamurenge ndetse n'abatari bo n'abakongomani muri rusange yewe ndetse no mu Rwanda uvuze ibyo mwakozaga ntibyibagiranye
tuja kugira ku musozo ni yihe message wo bwira urubyiruko rw'abanyamurenge rw'abakongomani muri rusange kuko gukunda igihugu mwitangiye mukira abasore bato ni kimwe babwira kugira ngo babiganeho no gukunda igihugu gurya iyo udakunda igihugu nta umuntu ubufite ariko umuntu ni ugukunda igihugu kandi nta kindi kintu kibaho cyiza kugira iwanyu udafite iwanyu nta gaciro ubufite icyo nabwira urubyiruko ni ugukunda igihugu gusa akunda igihugu nta bindi bakunda igihugu bakunda iwabo boye kuba abibyi bufura bugaruke kuko twari dusanzwe kera twebwe mu gihe cyacu twakuze dusanga abantu ari imfura bakundana ariko ubu ngubu nta rukundo rukihaba abantu baranganye basubiranamo banga n'igihugu ntibakunda igihugu n'ubwabo ntibakundana ariko icyo nasoza mvuga hagomba kuba urukundo n'ubumwe bw'abanyamurenge ndetse n'ubumwe bw'abakongomani guhera ku mazu ukava ku mazu ukagera mu banyamurenge abanyamurenge ukagera mu bakongomani ugakunda igihugu ugakunda kongo ibyo bintu umuntu ufite ubwenge umuntu muzima akwiriye kuba afite ibyo bintu tugire urukundo tugire no kumvikana no gukundana aya macakubiri yabayeho ngiye mbitekereje numva ngize ubwoba cyane ni nacyo usanga iwacu hahura intambara za buri gihe buri gihe zidashira ijambo rya mbere ni amacakubiri natwe ubwacu ntabwo turi shyashya ibibazo bimwe tubifitemo uruhare kuba turabwo dufite amacakubiri ariko icyiza ni uko abantu twandika amacakubiri tugakundana tugakunda igihugu tugakunda iwacu ni iki kintu gishobora kuba kiza kikubabaza mu buzima bw'igisirikare wabayemo ni yihishije kuza wumva wagize ni kiza kigushimisha kuruta ibindi mu buzima bw'igisirikare wagize ikiza kimbabaza ni ukubona ikiza kimbabaza mu gisirikare ni ibyo ariko ubwenge by'amacakubiri ugasanga umuntu si umusirikare kabisa ko si umusirikare ni umusinga aho kuba umusirikare ugasanga abaturage cyangwa bene wacu nibo banyoboye bigatuma atishingaro zanjye icyo ni cyo kintu cya mbere kiza kimbabaza mu buzima bwanjye mu gisirikare kiza kinshimisha mu gisirikare nshimishwa n'uko njyewe inshingano zanjye zikora uko mbyumva ndazikora neza ndizeye ko zikora neza kandi nkunda igihugu turagushimiye cyane mon colonel kwitaba ubutumire bwacu bw'uyu munsi tugushimiye n'ibiganiro wagejeje ku bakurikiye televiziyo la voix du grand kivu dushimiye namwe mwese mwadukurikiranye tukaba tugeze ku musozo w'iki kiganiro aya ni amateka atazibagirana y'ubutwari bw'abasirikare bacu b'igihugu cya kongo bakomoka mu bwoko bw'abanyamurenge dushima n'imana ko yabatanze mu gihe cyabo kugira ngo bagire akamaro turabashimiye rero kandi tubararikiye kugira ngo mukore subscribe cyangwa se kwiyabone kuri channel yacu batarabikora kugira ngo muze mubona amakuru